no dufite igishanga dukoreramo ntabwo gitunganyije neza. Iki gishanga giherereye mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, kikaba gihana imbibi n'akarere ka Muhanga, kikaba kandi gikorwamo n'amakoperative agera kuri atatu. Ubwana Musafiri Jean Damascene akaba ari perezida w'ihuriro ry'amakoperative rikorera ubuhinzi mu gishanga cya Kayumbu cyo mu karere ka Kamonyi, avuga ko iki gishanga kiramutse gitunganyijwe byabaho umusaruro uruta uwo babona magingaye. No dufite igishanga dukoreramo ntabwo gitunganyije neza, tugize amahirwe mugadusabira mugadukorera ubuvugizi yenda, ariko izo ni gahunda za leta nabo bahari. Igishanga dukoreramo kigatunganywa igishanga cya Kayumbu, icyo cyadufasha n'ubundi gukomeza kugera ku musaruro uhagije. Iki gishanga gisabirwa gutunganywa, abagikoreramo ubuhinzi bavuga ko guhera muri 2012 bagikoreramo kitari cyatunganywa na busa. Bwana Tuyizere Tade, umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Kamonyi, avugana na Isango Stari ku murongo wa telefone, yavuze ko iki gishanga kimwe n'ibindi barizwa mu karere ka Kamonyi bitari byatunganywa biri muri gahunda y'uko bigomba gutunganywa kufatanye n'abaturage kugira ngo bitange umusaruro abaturage babyitezeho. Buriya iyo bitunganyije cyambere bituma yenda mu gihe cyose igishanga gikoreshwa, ariko binagabanya ibyuzura ushobora kuza mu gishanga kubera ko inzira zitwara amazi bazabaye nyinshi. Kumva rero kiriya gishanga nacyo kiri mu bishanga bindi bisigaye, ariko biri muri gahunda zo kuzagenda zitunganywa uko ubushobozi buboneka. Dushobora gukomeza kugikorera ubuvugizi, ahubwo ni no gutekereza ngo twanafatanya gute n'umuganda n'izindi mbaraga kugira ngo ibishoboka byose tube twatangira kubyikorera. Ubwo muri 2017 habaga imyuzure muri aka karere ka Kamonyi, iki gishanga cya Fili Jean Damascene, perezida w'ihuriro ry'amakoperative akorera ubuhinzi muri iki gishanga, nibyo aheraho asaba ko iki gishanga gikwiye gutunganywa kugira ngo ibyabaye icyo gihe bitazongera kubabaho, bagaterwa igihombo no kuba iki gishanga kidatunganyijwe. Mu mwaka wa 2017 ubwo haheruka kuza ibiza byinshi byadutwaye igishanga cyose, hagiye ubusongano na hegitari 6 ku bihingwa byari bihari. Iki gishanga cya Kayumbu gisabirwa gutunganywa giherereye mu murenge wa Musambira mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, kikaba gifite ubuso bungana na hegitari 50. Peter Clever Nizeyimana, mu karere ka Kamonyi, ku bwa Isango Star.